n'umukunzi wa Leta. Ndahiriye igihugu kubahiriza itegeko nshinga. Ndahiriye igihugu kubahiriza itegeko nshinga. Ubu imanza mfite tugiye gutangira kuzirangiza, bityo kugira ngo umuturage atazabura serivisi kandi yarayigenewe. Tugiye kubishyira mu mihigo, dukomeze tubakangurira ndetse n'abandi bakizifite bajye baza tuzibarangirize nta kibazo. Bambaye umuhesha w'inkiko utari w'umwuga w'akagari, nbyakiriye neza cyane kuko ngiye kujya ngabanya ingendo zajyaga zijya ku murenge z'abaturage, ubwo ntabwo nari nemerewe kuba nabafasha, ariko ubu ngubu ngiye kujya mbafasha mbahe serivisi neza, bagabanye ingendo kandi bigende neza. Akazi k'umunoteri wigenga akenshi ni uguhamya inyandiko, kugira ngo tuzi ko igihugu cyacu kigendera ku mategeko. Inyandiko zihuza abantu kenshi zikunze kuba zikurikije amategeko. Noteri rero n'ubihamya zirakoreshwa cyane mu nkiko cyangwa mu zindi nzego. Saba abantu ni uko akenshi igihugu cyacu namaze kuvuga ko gikurikiza amategeko, inyandiko nyinshi bakorana bajye bagana noteri bafashe, abarebere ko zuzuye, abarebere ko nta bibazo birimo mbere yo kuzijyana mu zindi serivisi baba bakeneye, ku buryo bitabateza ibibazo. Bagomba kwirinda kuba wakwaka ruswa mu baturage, kuko niba ari umukozi w'akarere, ari umuhesha w'inkiko utari umwuga, aba ahembwa ku gihe. Ntabwo uwaka amafaranga abantu yarangirije urubanza ni abahesha b'inkiko b'umwuga, ariko abatari umwuga ntabwo bagomba kujya kwaka izo ndonyi. Igihe bibaye rero bifatwa ko ari ruswa kandi bikaba byamugiraho ingaruka. Ni ukubyirinda rero cyane, twabasabye ko babyirinda kuko hari igihe babikorera abaturage nabo bashaka kubatega n'umutego. Nk'abahesha b'inkiko rero batari umwuga, twabasabye ko bagomba gukora ubutabera bwihuse. Ubutabera butinze ntabwo bukiri ubutabera. Niba umuturage afite incarubanza bigaragaza ko yatsindiye urubanza runaka, iyo atinze guhabwa ibyo agomba guhabwa cyangwa se kurangirizwa urubanza, ntabwo ubwo biba bikiri ubutabera, ahubwo buba bwangizwe, kuko ubutabera ni ubutabera bwihuse, ntabwo ubutabera butinze. Bityo rero twabasabye ko bagomba gukora inshingano zabo vuba vuba, aho bagize imbogamizi bakagisha inama, kuko hari izindi nzego zishobora kubagira inama igihe bagize imbogamizi.